Gira ibambe banga rya mawe, ubuhoro muri izo ntanzi ntuza we. Dore kabiri karirenze turaye umuhuro, none umuharuro wararaye, inzu yatonze umurayi, n'imivure iheruka koga burya, kurya wari nyampinga, kurya inyana ziheruka kurya burya. Ndaguhamagara amagara we, nkitabwa n'imibande, ariko nibura ndizera ko uku kukubura bifite icyo biri kukumarira. Iyo wagiye iyo, nizere ko baguheha bataguhema, baguheka mu nkosho eshatu, watamuye inzobe, inzara mwaciye ukubiri, akabiri ari akabiri, agahira ari umugani mu yindi, n'umugabo yakubereye kibogo. Nizere ko utemba bagatega, urira bagaheka, uhagira n'ikimana ugisa ukwawe, ukiri nka ya mirerwa yo mu bigendajuru bya Murama, ukiri Imana bambaza, wizihiwe n'umuryango w'isugi. Ngaho mara amatsiko se bimba mpimba mpimbawe, urahekwa ntukigenza, uri umuringa imahanga aho, ndagukumbuye Mbabazi we, ariko ubwo urara muri buri amaburaburizo natuza. Karame mwana wa mama, mwana wa data umbatuye numva, mbaduka ntatanye batabyumva, ibyanjye ntabyo ibyo urabubyumve, ntabyo kubaka ndabira ibyuya. Ubigire ibanga rikomeye, bene mama wibahishe, utahava uteye mama ishavu, kandi abizi ko nsharamye, dore ntiyakira urwo rubwa. Ngira inama ndananiwe, ndamura ndeba ndagaramye, ndarira ndeba mu biraro, ndarushye ndiroha imigezi, ndumva ndambiwe kubaho. Dore uwo nitaga ubuzima, uwo nasanze nkamusaba, uwo nasangiraga nawe, uwo nakundaga nka mama, uwo nakunze mu magana, asigaye andaza mu mihana. Umwe nitaga amagara, angagaza numva mu magara, muri rubanda ndi rubarwa, ninjye nkuri kwiriye imihana, ngo nkubitwa nujuje amadepo. Ni umutware ndabihamya, ararutwara akabikabya, ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo, ibiryo bye nibyo mu kabari, ngo nimbiteka ndabimira, ngo nanataha mbigarure. Mperutse kwirirwa n'ishavu, ataha yomatanye intoki, aba arahera kuri rimwe ngo ageze gatanu ndi mu rugo, ansohora hanze nk'umusazi, ngo nsange mama ndi muzima. Musaza wanjye ibyo bimenye, naha nzagwa ndabihamya, uwo nasanze niwe unsebya, ni njyewe urwenze ndarusoma, nyamara ubuze uko agira, agwa neza mfura nzima. Ese nteranye rukokoma nkore mu matwi uwo mutware, ese byakwitwa iki? Yimbarira itambaba rero, yima impamo, nze tumukenyeze urwehe n'umukunda mugayo. Ya matama yahoze amata, ubu aratahwa n'inshyi, ari kwishyana muri Gashyantare ga. Nibura se arahaha, ko mbona ubugufwa bwanamye wabaye nk'ihene y'iki? Wabaye uruhuga ntuheruka kwibuga, ariko urushyuha kubungana koko. Ati uwo mugabo akwiye umugayo, ntashobotse ntanashoboye, ngo uko wagiye niko ukiri. Nategereje ko hagira agakoma ngo tubangukane igikoma, ariko ubanza ari amahoro uwo muhanya. Numvise ko umugabo ari imfizi itimirwa, ariko si uwo yokamirwa na mwogo, arakoga uburimiro uri mu mari za se. Umva umugambi rero, nasubira kugukora uzibagirwe ko yakoye umutumirize w'inteko, nzaza nk'intumwe iyo nturo tuyitongere, ntizongere kukubabaza si cyo cyakujyanye. Sinagushuka gusenya turi amaraso, ariko se umugazwe n'umutindi utigera umutima, agukomye ubeje akagukoma akabugo twamwumva. Hora kibondo, hora kibasumba, nzaza kukondora, ndamukanye inyoye, kenyera unyoshe, nzakama rwiyamirira yuhira imbuga, nzu ntera imbabazi, nzaza mbunge n'ibyanga ngo mubane mutane nta mata y'ikimasa. Sigaho nkumbuje mu rugo, ndabona urwanjye rurigise, ndabona rwenda guhirima, mfura ya mama mbabarira, mbariza Imana icyo nazize. Ibyo tubirenga nk'udukuru, imusozi n'iki kihavugwa, ese aho za nshuti nasize, zizi ibyanjye uko bimeze cyangwa zizi ko nanyuzwe. Ungirire ibanga ndagusabye, uzababwire ko nkomeye, uzabatashye bikomeye, dore ibyanjye ni amarira, wenda hari n'inge kosa. Kibaso, urusisiro ni isobe, n'agasombe karasubukuye, rutibarutse ebyiri turi ku muhondo. Muhundwa ngewe yarongoye Kageyo, ako wasize ari akagimbi, kakosheje indimbura mu giterane, ibanga wambikije, ndimiza imbumbe, ndasaba rwagisha imbabazi, kukubakira urugumye, rukakubera uruganda uganza. Mana nkuru no mu nkomati, Mana y'u Rwanda, nkiriza agashiki kanjye umuruho, ugaha urubyaro zinabyagire, ntutume gasenya ni gato nakaziranenge. Cyo Mana kampera amahoro, katazaba inkuru ino, bavuga urwanga rukuzura u Rwanda, komera nzobe ya mwiza, nasubira nzamwandikira mwihaniza, ndagukunda agakobwa ka mawe, rira, rira ariko ejo bundi uzaseka. Mwana wa mama baradusura nkararama, ngaseka ndenza ku kiniga, nkanigwa n'ibyo batabona, bakabona mwegamije intugu, ngo tujijishe batamenye. Mbuze ubugingo nkiri muto, mbuze aho nkwirwa ntari gito, ninjye wagenze ndanabona, nintabarwa bigashira, nzaza yemwe nta kabuza. Ngaho nsuhuriza izo nshuti, ngereka ngende ndabona aje, ndumva inzugi zivuza induru, nta gahenge cyurabeho.